Let me tell you a story. It's not just a story, it's a legend. Do you hear that? It's a sound of battle. Ariko amasaha twahanye urayibuka cyangwa ntabwo uyibuka? Nkayibuka. None se ubu ngubu uje nisangane? Hari ibibazo byabaye mu rugo, nibyo nabanje gukemura. Ku buryo naguhamagaye ukambeshya? Ese abantu bafite urugo ntabwo ubizi? Uyu rugo ntabwo umani rwica gahunda. Kubera iki? Ahubwo rutanga gukora gahunda neza ku murongo. Iri kurasetse ugira ngo madamu yabyaye, se nakaza? Ntabwo nakaza. Wari wabyaye, abantu baje bagutegereze bakubuze baba n'abafana. Unose ubu uzajya uza uri uwa nyuma, uri umujaji, ubwo ngubwo uri bwakitinga aze ryari? Ubwo ari wowe wasanga nta n'umuntu umwe urahagera, ndakuzi wowe. Nyura hano uze kureba. Ubwo wasanga nta n'umuntu umwe urahagera, reka None nze se ndebe. nicyo cyatumye unyerera? Reka tuve mu Nicyo mateka, cyatumye reka tuve mu untera? Hakubu nkawe warasaze koko, ngaho ndebere, undebere. Umva nkubwire, njye na shanguze ku gihe ibintu bitangira, abajaji duhari, hatagira umuntu uza kutora bakatunyuzamo ijisho. Ko Joshua, Joshua, kandi ibintu wowe ufite défaut. Byaworoshye ibintu ariko. Oya, reka. None se urumva wari kuza nyuma bikagenda gute? Gusa reba toke ngo usize, reba ukuntu uciye hano hepfo, hano ku muhanda, ngo abantu bari he? Sinjye ukuriye irushanwa. Akuva nkubwire. Kandi mwana. Imbabazi. Reka nkubwire. Twigire mu Wowe kazi. mva nkubwire ikibazo cyawe. Twigire mu kazi. Oya, ntabyo akazi wowe. Tujye mu kazi. Uri guseka aho ngaho gusa, nta n'umuntu uragera hano. Reba défaut yawe ndayizi. Mu kanya barahadusanga. Abahise bari he? Barahadusanga. Gusa nk'uwo bakinnyi bari he? Nanjye reba njye agatutu nagushyizeho wakabonye. Njye nari nicaye hano mu kibuga ndi uwa peke. Ndavuga ati njye mbe nicanye na jaje, basi dutere no story. Abakinnyi nabyo ni ibirofa. Abakinnyi binanjye none se ubu Kandi ngubu wasanga biri hariya birimo byidegemvya imbere hariya. Ntabwo byabura. Kandi ndebere. Ntabwo byabura. Ubu wabona noneho bamwe bagiye ngo bashake ngo furi, ngo baze stage, ngo batwike. Umva se, reka nze ndebe, wasanga ari icyumba. Reka nze ndebe, ndagikubita uretse. Urabona ukuntu cyaje cyivuye ku matelefone, nta nsoni. Ubwo bakiyumfashe gutya umenya ko ndi umusazi. Nta agasanduku ku mutima washijyanye mwite ariko kireba wasani uretse, ariko ndaba hano hose ubundi buri he agasigaye inyuma ara kureka. Okay, ndabashimiye kuba mwongeye kwitabira irushanwa nubwo mwakererewe. Irushanwa yacu, amarushanwa yacu yatya: umuntu uri butsinde aya marushanwa turamukorera audio, amashusho, ariko nta mpano, mushaka wigenda. Mwagiye mwumva abantu benshi bavuga ngo amarushanwa turiba, bikagenda gutya ukajya kureka. Hano utsindwa shenyoko. Ahangaha ikigaragaje, nta bintu byo kuvuga ngo ruswa iki, wapi. Ikiri bugaragaze n'impano yawe ufite wowe, nta byo kwirirwa uvuga ngo urebye ngo urajya gusoma mu bitabo. Ikindi mbabwira, ba bantu bafite ibijwi biryana mu matwi bitera stress, ushaka wagenda hakiri kare irushanwa ritaratangira. Ngaho mwikaraga vuba vuba, umuntu umwe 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 umwe, tugere vuba vuba. Ko muje muri babiri mwebwe? Natwe ntituri itsinda se? Itsinda ryitwa ngo iki? Itsinda rya korari. Muririmbe biki? Twebwe turirimba indirimbo zo kuruhura imitima gusa no kuzajana abantu mu ijuru. Ngaho nimugaragaze impano zanyu. Baby kandana, kandana, every girl baby kandana, kandana. Baby kandana, kandana, baby kandana, kandana. Very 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 kandana, kandana. Baby kandana. Jama, muri serious? Twebwe turi sérieux, turi serious. Mujya mu matwi, mugende haza abantu. Yambaye ngareka aba bantu, kandi ndarabivuze kubera kwanyu twabaye aba mbere, n'abandi bari buze nyuma yacu ntabwo baturusha. None se nyuma yo kwirukanwa Oce. urashaka no gukubitwa? Wigendere nawe batadukubita. Ariko agamarusho buri munsi mutwiba muzajereza. Ariko none Imana igira amaboko. Sinabikubwiye. Nkabara nabaye. Yes, hello. Yego, ndabumva abayobozi. Nibyo twari turimo aka kanya, hari hamaze kunyuraho abahanzi, umuhanzi umwe. OK, nta kibazo, nahita nza, nta kibazo. Sawa, aka kanya ndahita nza. Uzi ukuntu boss ambwiye ngo ku rwego rw'igihugu bari kudushaka tujya mu mahugurwa ngo bategure amarushanwa yo ku gihugu nyine, kugira ngo amarushanwa azarangire neza. Nabwo ndababasha ngo umwe none. Arambwiye ngo musigeho ubikurikirane, kuko uyu aka ni akazi kawe, urabizi dusanzwe tubikora. OK, sawa, gerayo, nta kibazo, uraza kumpa amakuru. Sawa sawa. Sawa sawa, akazi keza. Ukurikiye nazi, tugire vuba vuba tujye, ariko ndabiha imituku sha, ndabona akavuyo bifite ayo bivuze ko ndabi imituku gusa. Ukurikiye ninde? Imbogo, dore imvubu, dore impara. You got it. Dore imbogo, dore imvubu. Ize none data. Eh. Dore imbogo. Niko se muko, ngo dore iki, ko dore imbaga ku mutwe. Genda vuba vuba, genda byo kubaga, kugenda ubishyire hirya. Hoshi gera, ubundi byose ni imituku. Aha biravuga wagira ni ibivumvuri byagiye mu giti. Harayiso, ndabiha imituku byose byose. Dore ubundi naza, undi ukurikiye naza. Uri mpinjana. Optra Badrama Dikenisol. Agashyikirizazi we Ringi. Ha, ngaho utangira turebe indirimbo y'umupira wawe. Data. Turashize noneho. Ariko n'aya marushanwa ni gatikira. Jaji, imirongo yari ikiri kwirodinga, ntabwo ndatangira. Karatinga bene wanyu gataso. Tugera. Data. You got it. Turashize noneho. Ese mwazagiye mureka kwiba? Ntabwo nasinze. You got it. Ese ibyo kwibaza ni kwa mukara.